Chita Magic. Ikinakundaga vava yari umukobwa udacika intege. Birambabaje. Namukundaga ko ari umukobwa udacika intege. Yahoraga avuga ati njewe ndi umwana waje kwishakisha ndi uwinyamasheke avuga ukuntu yabagaraga yavuye mu cyaro ari umuturage kandi ikindi kintu yahoraga avuga umubyeyi we ati ngomba gufasha mama ati ikindi namukundiraga iyo yabonaga utwo dufaranga duke yatuguragamo inka akabika n'ubu bavuze ko hari inka yari yasigaye Marie Rezuma yapfuye atageze ku nzu zize yari umwana w'umukobwa ufite ambition ufite vision umubyeyi wundi umubyeyi z'ubwenge aprotege abana be none se niba barimo kumuharabika gutya bakabavuga gutya n'abana bibi yabana babazana kiriho uribaza ibikomere bari kumutera ibaze ko bagiye kubashaka ese ubundi hano na protection d'enfance haba ni gute abanyamakuru bagenda bagafata umukecuru nkuru utarize bakamushuka kazana abana abana bakabashyira kuri social media yo ntekereza yuko bikorwa n'abantu wenda mu buryo dushobora kwita wenda ubujije ntaga ari ubushije niki umuntu wejije ntaga afata isaha yose avuga ibintu isaha ahubwo buri munsi ntago umuntu uva kuwa mbere kugera kuwa gatanu ubujije ntago uhera kuwa mbere uvuga umuntu ibintu bibi ubishimangira ejo ukongera nabari babikibagiye bagiye kumufasha ukongera ukabyuka ukongera ufata parti ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane uvuga ko umuntu abeshya kandi utabihagazeho n'ubugome ntago ari ubujije mujye mutandukanya ikintu kitwa ubugome n'ubujije ibi bintu rero hari abantu barwara imitima akagira ubwoba akabati abati ibintu kuko nibyo bigezweho cyane cyane nk'abantu bagiye baca mu mateka akomeye arimo na yaranze igihugu cyacu aya mateka arakomeye cyane yabaye kuri Ndori Mbogo aya mateka yanyibukije cyane cyane aya mateka yabaye kuri Ndori Mbogo yanyibukije muri 1994 bimwe mu bintu mbona bidakwiriye ni ukubona umuntu yapfuye babandi bakorera hanze y'u Rwanda utamenya ngo bari hehe cyangwa bageze gute bakazanamo question y'ibintu bya moko nabyo byajemo se uri umusirimu kandi ukeneye ishuri ryiza ry'umwana wawe systeme francophone muri Greater Haven Academy igahanga tubafitiye maternelle creche na primaire andikisha umwana wawe nonaha Chita Magic reka ngusuze kandi nkwifurize kumererwa neza wowe ubana natwe uhawe ikaze nanone kuri Chita Magic nizere ko umeze fresh nizere ko umeze neza nizere kuri amahoro wowe udukurikira wowe ibiganiro dukora abari mu Rwanda abari hanze turabazirikana cyane turababona muri comments abanyarwanda muba hanze y'igihugu n'abari hano imbere mu gihugu tubona abarundi benshi tubona aba nyamurenge abanyamasisi abantu bavuka za Kongo benshi cyane none tukaze tugera kuri babandi nita abametisi muri South Africa ndi ambasaderi wabo abantu bavuka muri Afrique de l'Est ariko abarundi bavuka ku banyarwanda n'abagande ari so umuntu abari umurundira nizere ko mumeze bon nanjye meze neza kuko umuntu nakiriye ni umuntu mwiza ni umuntu mukunda cyane yitwa Diane Edge Fighting Beauty yose nyita amazina ya nige na Diane aka Edge Fighting Beauty ikaza mu kigano cyacu cita urakoze kunyakira urahumeze neza umu mama usa neza ukiri muto merci beaucoup wamenye imyaka ye nibyo kandi waramwe ufite 75 nabifuje ngo nabo bazayigereho oya ufite se ka dore imbogo yaducitse nabo baravuga 52 oui 52 ans afite imyaka 52 ni umunyarwanda kazi 52 tuza 53 ahubwo muri tegura ko mama kado mu kwa 10 naho ryo ni tariki zingahe 10 10 ngiye nkuzo zisabukuru kuri ku myaka 14 no 14 tariki 14 twaba sagitaire 14 wowe 10 yego niyo mpamvu akenshi ujya gufeta anniversaire ntahari nkiheruka yabayifeta i Bujumbura uransiga njye nari mvuye ntabwo tuhamamaza ntibatwishyuye neza cyane pe yitwa Diane ameze neza ni umunyarwanda kazi uvuka hano mu Rwanda ariko yabaye igihe kinini cy'ubuzima bwe ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ububiligi n'ubu ngubu aracyabayo ariko ntabwo bimeze nk'uko byari bimeze kera n'umwe mu bantu kubwira ati njye nabaye mu Burayi buryoshye buranyohera ariko nzirikana iwacu niyo mpamvu business afite uyu munsi ijyanye n'amavuta cyangwa se iby'ubwiza ngira ngo mubyita cosmetics abifite hano mu Rwanda afite iduka muri Chic hano i Kigali ricuruza amavuta by'umwihariko ayo yitiriye brand Edge Fighting Beauty
Diane. Karame. Utiyaje. Yewe naje nyine. Eh. Muri uti ngo mufite promotion. Kwa munani mbafite ibyiza byinshi promotion ukwezi kose. 20%. Umuntu wese turagira muri shike guhereje ku itariki ya mbere tubafite promotion ukwezi kose. Mumaze iminsi mumbona I Kigali ariko mpuze cyane noneho niyiziye guhereje 20% ku bintu byose biri muri Age Fighting Beauty. Urumva ntabatetesheje koko. Cyane cyane abantu bakeneye amavuta y'ubwiza abagabo n'abagore cyane cyane iby'abagore nabonye ari byo mugira nka za makeup nibijyana nazo. Ariko byagira ku mavuta yawe ajyana n'uruhu imyaka y'umuntu duhera ku myaka tukabikira nkanje sinshobora kwisiga amavuta y'abagore ucuruza umugore wawe se urumva ducuruza amavuta muri shike dukora muri shike muri etage ya mbere umuryango ni E01 ni hafi ivuriro bwiza nubwo mpamba bamamariza batarabimbwiye niho nuko ari ivuriro abantu bahita bahabona ubundi duturanye n'irindi duka ryitwa Scarlet Boutique ari nayo yanyambitse reka nawe mukorere publicité ni umwana ufite amakanzu meza kwebwe rero ducuza amavuta y'ubwiza ku bantu cyane cyane bafite ibiheri bafite ducuza amavuta arimo age fighting nyine a fighting imyaka nkuko mubibona tukagira n'abantu inama dufite abakiriya benshi muri Amerika muri Australia muri Canada mu Bubiligi naho ndabafite mu Faransa hose turabafite hanyuma rero niba wifuza promotion itagucika niba wifuza promotion itagucika watugana cyane cyane ko ubunda hari amezi abiri yose ubu ngubu ni ukuvuga ngo uri mu Rwanda ndi mu Rwanda ku muntu ukeneye amaproduit yanyu arahamagara iyihe telefone hariyo dushyiraho yo mu Bubiligi ariko akaba niyo mu Rwanda umuntu ashobora guhita ahamagara mu Rwanda ni 07/8/16/561 nayo muyishyireho hanyuma iya WhatsApp ni agasaraba 32848912516 izo ni nimero ndazita yego ni nimero zanjye nkoresha kenshi iyo mwamamaza cyangwa muvuga amavuta mufite ndagaka karita ziriho ndagaka ngaka nakanje akakwampaye muri 2022 mbere yuko utwara award muri Onomo Yes. Eh ndabyibuka. Ko bubazampa inda award ko ngeze kure noneho. Eh. Ay yari award wawe nk'umurwiyemeza mirimo w'umunyarwanda. Kandi bakuraje abantu bose. Mpora na positivity nibaza ko byose bishoboka. Niba ufite umushinga wiwibikamo utangaze hari igihe wabona intwererano andi ku mushinga wawe hari kuri X inkoranyambuga nkoranyambaga aho kuzikoresha dusebanya aho kuzikoresha twandagazanya yikoreshe ushaka imfashanyo werekana impano yawe dushobora gukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo bwiza kurusha ibyo maze iminsi mbona maze iminsi mbona ibintu biteye agahinda ku mbuga nkoranyambaga uriya mwari witwa Dorimbogo wigendeye Imana imuhe uruhuko ridashira abantu benshi bamukeneyeho cyane byanteye agahinda gakabije nibaza abana umwana wanjye w'umukobwa ari we abantu barimo gukinira kuriya ko ngenda afite umwana w'umukobwa mfite n'aba bahungu babiri bamwe mpora mbabwira nibaza umwana wanjye apfuye abantu bakamushinyagurira kuriya ni ukwica umubyeyi we wasigaye nubwo ari umukecuru kabemo abantu baramushinyagurira bakavuga bati umwana wawe ibi n'ibi twige gukoresha imbuga nkoranyambaga ibikwiye tuvanemo ibintu byo gushinyagura turaje tugere kuri iyo sije neza mu buryo burambuye ariko ntabwo twari gutangira tutabwiye abantu ko uri mu Rwanda ko produits zawe zihari ugaba zikeneye mu buryo bw'umwihariko urandikira iyo nimero ya WhatsApp itangizwa n'akamenyetso ko guteranya 32 iyo nyigaragana nimero yo mu Bubiligi cyangwa uhamagara iyo mu Rwanda 11/5/16 cyangwa mu Rwanda 07/8/16/5/16 hari ndetse no kumwandikira kuri Instagram wandika Age Fighting iyo yanditse uhitubona hari ifoto ya Diane mbere yuko wandikira umuntu muri DM banzurebe ko no kuri TikTok banzurebe ko hariho amafoto ya Nige na Diane hariho amazina abiri Age Fighting hejuru neza gatambara k'umutuku ubanzurebe narazisibye ariko sinzi impamvu zigisohoka muzarebe iyo nicaye namba neza gatambara k'umutuku yego barebe ko ari yawe barebe ko na poste ziri hari zavuba bakwandikire mupange byose
Diane rero nkuko usanzwe ushishikariza abantu gutaha mu Rwanda huko usanzwe ugira positivite nkuko bivuga urumwe mu bantu ibi tubona bigaragara ku isi byaba bibi byaba ibyiza bimeze gute urumuntu bishakamo positivite kubwo inyungu zawe bwite n'inyungu za societe muri rusange urumwe mu bantu bakoresha social media ejo bundi twaravuganye narindi kuva banza nkiri rusizi niba ntari naje ngiye kugaruka mvuye Nyamasheke na Rusizi umbwira uburyo wababajwe n'urupfu rwa Vava Dori Mbogo aka nyina Nsengiyumva Valentina cyangwa se bitaga Vava Juru n'umukobwa mu byukuri washimishije benshi mu buryo butandukanye ariko cyane cyane ibiganiro agakora n'indirimbo abantu bakazishimira bakazireba ko indirimbo zifite views zigera hafi muri za miliyoni yakora ikiganiro abantu bakabireba bagiye bamwereka ko bamukunda kenshi ariko bigeze igihe cy'uburwayi bwe wambwiye ko ari cyo cyatumye ya ikintu cyanshenguye ubabara cyane kurushaho tubwire niki wakundiraga Vava wakiriye gute noneho ibiri kuba nyuma yo kumushyingura nyuma yuko yigendeye ikintu nakundiraga Vava yari umukobwa udacika intege birambabaje namukundaga ko ari umukobwa udacika intege yahoraga avuga ati njyewe ndi umwana waje kwishakisha ndi uw'Inyamasheke avuga ukuntu yabagaraga yavuye mu cyaro ari umuturage kandi ikindi kintu yahoraga avuga umubyeyi we ati ngomba gufasha mama ati ikindi namukundiraga iyo yabonaga utwo dufaranga duke yatuguragamo inka akabika n'ubu bavuze ko hari inka yari yasigaye marehezuma yapfuye atageze ku nzuzizi yari umwana w'umukobwa ufite ambition ufite vision nubwo bamwe bamusekaga bamwe aho kubona ibyiza avuga bakabona ibibi gusa ariko njye ubwa mbere yavuze ko Bruce Melody yamuhaye niba ari ihene niba ari inka simbyibuka neza ariko yahoraga afite vision yahoraga n'utwo duke yafite azi kutubyazamo umusaruro ariko kubera ikintu yaturukaga ahantu hakenye cyane buryo uturuka mu muryango ukenye ari nawe wenyine ubashije gutera urutambwe ubafasha nabyo bigusubiza inyuma hari ibintu bidusubiza inyuma cyane muri Afrika Imana imbabarire nk'umuntu umwe mu muryango akabari utera imbere abamushamikiyeho bose bakabari bateza amaboko ibyo bintu ni byiza gufasha umuryango ariko nawe itaragera hugera buryo bigusubiza inyuma byaba byiza ubanje kugira hugera kugira ngo ufashe abantu wasize naho iyo twadukeya ubona nawe tutaragwira ukatugabanyamo ukadufasha amabo wasize bihora biri cercle bihora bisubira hasi niba ubonye ibihumbi 10 aho ari kubika bitanu ukabifashisha babandi wasize inyuma nawe ubwawe urakishakisha ntago utera imbere nabonaga ibiganiro bye byinshi avuga intama avuga ihene hose ni yigeze kugura ni ariko nk'umwe yarapfuye Mareheza ati kuki ntatoya ntarabona intama izi nizi cyase ntarabona ihene ibi nibi donc urumva ko yarafite vision ni umwana wari ufite iterambere muri we ahubwo twebwe twamugize nayo aho twakamwegereye nkatwe twasobanukiye ngo business ni iki tumutera ingabo mu bitugu twamugize umuntu nyine w'urwenya kandi nyamara yaravugaga ati uwampa gatungo uwampa gakoko ati ngiye mbonye ibihumbi 50 mpaguramo gakoko mpaguramo agahene hariya nkajya korora bimbwira ko mama wanjye ejo mu gitondo azakama yanka akaba yanywa amata ibyo bintu byo ndori mbogo yahoraga avuga namwigiyeho isomo rikomeye ryo gushaka kwiteza imbere malheureusement agiye atabigezeho Diane uti mu bihe by'uburwayi bwa Dori Mbogo warabimenye utekereza no kubagira icyo ukora nk'abandi bose yego byabe ndibyo kuri social media tubona umuntu ari mu kibazo ari ni kibazo koko ariko umuntu umwe akaza akavuga ati ya yo nta kibazo afite arababeshya uyu muntu arashaka amafaranga yo kwirira n'umuteka muto kandi mu byukuri umuntu aryamye kwa muganga amaseruma mucometseho n'iki byose nyine ari kuri umubiri uri kumurya nawe ubwo arabivuga arasaba imbabazi aravuga tubona he uwo nagiriye nabi ambabarire ari yeza asaba imbabazi abantu bose niki cyababaje Diane rero kugeza n'uyu munsi ikintu cyababaje twashizemo ubumuntu twese barebye kiriya kiganiro ari gutanga ububabare bwe arimo gusaba imbabazi uwo yahemukiye uwo yari yumvaga ariko twe twabifashe ngo ntago ngenda bifashe nka planke nk'uko babivuga ariko niba umuntu akoze ibintu kuko Dori Mbogo yari amaze iminsi akina filime umuntu akava hari akavuga ngo ni planke njyewe nabanje kujya ngo ni na filime pe nabanje kujya ngo ni filime kubera ko bamwe baravugaga ngo nibyo abandi ngo ni planke abandi ngo ni filime barimo gukina nanjye nkagira ngo nibyo koko ikintu cyambabaje ubu ngiye umuntu wese uzajya utabaza ntago nzajya ndeberera
ku bindi bije nzajya mpita muhamagara mu bwire nti koko nibyo urarwaye icyo nicyo kintu cyambabaje kuki ntafashe ya mbere ngo nshake nimero ze ko zihari zose kuri social media mubaze ngo kuko nibyo urarwaye nkemera ibihuha nuko abantu benshi twabyemeye kandi singe nyine wabyemeye ndanasaba nange imbabazi ko n'umuntu atabaza tukemera uwibihuha kuruta urimo kutabaza utubwira ububabare bwe none se dia ko hari jya bari nka pasteur uri kuvuga ibyo bintu pasteur urabizi ba pasteur n'ababyeyi bacu oya pasteur n'abantu bafite amavuta n'abantu n'iyo nemera ibyo aba pasteur bavuga n'ese pasteur si umuntu nkawe nte yakosa se ariko yagiye kuvuga ikintu akabanza kuba kuri pasteur nuko azi neza ko societe yacu ifite intege nke kuri abakora abakozi b'Imana abinfluencer abo bita aba pasteur baza kuyobya urubyiruko abo bita aba profete baza kuyobya urubyiruko icyo nasaba ubuyobozi bw'u Rwanda urubyiruko rwinshi rugendera ku pasteur rugendera ku profete niba babona ko hari umu pasteur uvuga ibintu bidakwiye bamukebure ntabwo bikwiye ko uyita pasteur ukaza ugakinira ku muntu ngo ntabwo arwaye ngo arimo kwititiza ngo yatumije ifi ushonje ushobora kurwara ugasonza ntabwo abantu bose barwaye babura apeti ushobora kurwara ugakina nako gasupu ntose kutuba watumiza ku gasupu nabyo bivuyemo icyaha koko ariko si ibyo tuvuga cyangwa bivugwa byo nibura yari yabibonye nicyo kibazo kuko mu byatumye nuko nta n'umuntu mu byatumye uburwayi bwe ikibogora bukomera harimo kubera buze ubuvuzi ariko abandi bati oya abantu ni abagome baramuroze baramwica ariko mu by'ukuri we ubwe kenshi yagiye avuga ibyo uburwayi bwe avuga ko agira ikibazo cy'uburwayi bw'igifu igifu iyo utakivuje neza gishobora kuba cyarabaye irisere kuba yari ataraca muri sikaneri gishobora kuba kirimo cyarapfutse gishobora kuba kirimo ibisebe donc nange iyo ndwaye igifu gikirira muri hari inyuma hitwa mu gihumbi mu kinyarwanda hitwa mu gihumbi ni igifu akenshi kiba gitangiye kuba irisere ariko kuko batamucishijemo endoscopy ngo barebe ntabwo twamenya ngo cyari igifu kimeze gute ariko ukuntu yatakaga nibaza ko cyari kirimo nk'igisebe kandi yabona antibiotique akabona na regime urya igifu gitera umutwe iyo cyatangiye kuzamo ibisebe urwara n'umutwe udakira ahubwo buriya sinzi bamva batahise bamucishamo endoscopy ariko urumva bamukoreye ubuvugizi bikagira kuri YouTube nabyo n'uburyo byakozwemo burengeye ikibazo sinkibona vuba ahangaha izina ry'uriya mukobwa ryubatswe nk'izina rikora urwenya nk'umuntu usekeje nk'umuntu uraho ngaho ukora ibintu biraho ngaho biri komike ariko birababaje cyane iyo umuntu yubatswe gutyo na media iyo agize ikibazo gikomeye iyo ageze muri eta irimo urgence ikomeye abantu bavuga bati ari kwirwaza cyangwa se arashaka amafaranga ikindi n'ababikoze nabo ntihabayeho gukliyaringa icyo kintu ngo bavuge bati musanzwe muzu uyu mukobwa akora ibi nibi ngewe hantu natinye itangazamakuru niba ibi bya YouTube nabyo twabyita itangazamakuru simbizi naje gusanga ryakwica cyangwa rikagukiza ngewe nanavuze ko ntazasubira mu itangazamakuru singe n'ejo kuzarwara ngo bavuge ngo ni wa wundi wo muri fighting uba waje Yesu ibintu nabonye kuri Vava nubwo abari nabibonye ku isi aho umuntu atabaza ababara abandi bantu barenga batatu bakaza bavuga ngo ntabwo ari byo batafashe na moto ngo bajye kureba batafashe na bisi ngo bajye kureba bakabihagararaho ngo twabihagazeho ngo dufite amafoto naratinye cyane naratinye ariko n'abasesenguzi abo basesenguzi se bafite diplome gusesengura imyidagaduro se bisaba diplome none siriya n'imyidagaduro ko bwari wari umuntu watabazaga wafasha wasaba gufasha byanyibutse ikiganiro sabe yigeze gukora asabira ubufasha Dr. Kanimba abandi naho bakavuga ngo nibyo kubeshya nahisemo nako niba umunyarwanda nka Dr. Kanimba yaratabaje bakavuga ngo kabeshya niba Dore Imbogo yaratabaje abantu bakavuga ngo nukubeshya ubwo ninde uzatabaza ngo tumutabare dukwiye kwisubiraho dukwiye kwisuzuma ariko suwarwaye kwisuzume ikibazo usesengura ibyo bintu usibye niyo diplome abo bantu se basesengura ibyo bintu n'umuntu ufite ubwenge mbere na mbere bafite ubwenge yo ntekereza ko ibi ngibi ushaka kugira ubwenge bwuzuye mu bugome ngiye hari umuterapete unkurikirana
yarambwiye ngo hari abantu bariho ariko baravuye muri sirikirasiyo ukambona ndiho ariko naravuye muri sirikirasiyo umeze nk'umuntu wapfuye uhagaze niba uhagarara ukavuga ko umuntu urimo gusaba ubufasha arimo kwititiza yisize makeup rega n'umuntu iyo yapfuye baramusiga reka mbabwire usibye no kuba vava yarakibasha kuvuga yisize makeup n'uwo pfuye baramusiga ushobora kuvuga uti nye n'imfa muzansiga ka lipstick nakundaga muzajya mbike yakanzu nakundaga kugira ngo utahusa neza ariko niba umuntu avuze ngo umuntu arirwaje ngo kuba ko yisize makeup mugenda bihagazeho ntarwaye undi akavuga ngo yarititije ngo yarititiza cyane uwo muntu yavuye muri sirikirasiyo nubwo mwabonye abantu bavuze biriya bintu bariho ariko bavuye muri sirikirasiyo uri muzima ugifite ubwenge buzima ntabwo wajya kuri social media wambaye umubiri nk'uyu twese twambaye ngo uvuge ibintu nka biriya kandi utazi ko buri buke nibura ese utazi ko buri buke nawe ukihumeka twese tutazi umunsi n'igihe ni gute umuntu ashinyagurira undi kuriya kugeza n'ubu yagiye mu gitaka abantu bakimukoraho amagambo ateye ubwoba ubwoba yo ntekereza yuko bikorwa n'abantu wenda mu buryo dushobora kwita wenda ubujije ntago ari ubushije niki umuntu wijije ntago afata isaha yose avuga ibintu isaha ahubwo buri munsi ntago umuntu kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu ubushije ntago uhera kuwa mbere uvuga umuntu ibintu bibi ubishimangira ejo ukongera n'abari babyibagiye bagiye kumufasha ukongera ukabyuka ukongera ufata parti ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane uvuga ko umuntu abeshya kandi utabihagazeho n'ubugome ntago ari ubushije mujye mutandukanya ikintu kitwa ubugome n'ubushije ariko njyewe icyo mvuga umutaka bamwe bitwikiramo umuntu aza ngo ari umusesenguzi arasesengura iki narasesengura politike arasesengura imyidagaduro arasesengura iki kindi nk'uko bimbajije mu kanya gashize nta seritifika ubungu afite y'ibijyanye n'ibyo asesengura sibyo ese ubundi aba ba yutuberi bo itangazamakuru ryabatse nka bya bindi baka abantu bose bari mu itangazamakuru ikibazo nta byangombwa baba bafite justement niyo mpamvu umwugarega umwuga urawica neza ni ukuvuga ngo abanyamakuru bari registered bakora mu Rwanda ku rwego rw'igihugu ndetse bakorana na leta baba muri uyu muryango witwa Rwanda Media Commission ari nayo itanga press card cyangwa se ikarita itanga uburenganzira bwo gukora umwuga w'itangazamakuru ku butaka bw'u Rwanda igira expiration aba bayutube muri décembre aba bayutube badutse n'aba basesenguzi ni ukuvuga ngo abanyamakuru hari abanyamakuru bakora as a citizen journalists nkuko ushobora kuba uri muri shike hakaba nk'impanuka ugafata video ugapublia ayo makuru akamenyekana ari wowe uyatangaje ariko ntabwo ubu yatangaje nk'umunyamakuru ni nkuko rero n'usesengura nawe asesengura ibyo yumva ibyo byaba ari ugutabariza bagendere kuri droit de l'homme yo gutanga ibitekerezo tugendere kuri droit de l'homme vakeneye ubutabera tugendere ku burenganzira bw'umugore hano mu Rwanda tukagenda ku burenganzira bw'umuntu wari urwaye arimo gutabaza abantu b'abanyarwanda nkawe bafite umubiri nkawe bakaza bakavuga ukuntu atari ibyo batamugezeho no kwa muganga tugendeye ku butabera bwacu bw'u Rwanda vava keneye ubutabera njyewe simbizi uko bigenda ariko umuntu yaratabaje ari mu bitaro abantu batatu bane baraza bavuga ko bamara buri munsi buri gitondo bagashyiraho video bavuga ko abeshya n'ubu ngubu hari indi sose abo bantu njyewe nshinzwe mfite ubushobozi ndi umuyobozi hari abashinzwe kurengera umuntu nubwo yitabye imana nibura n'umuryango we na mama we w'umukecuru ukennye kuriya barimo gusonga akeneye ubutabera njyewe ntekereza ko none ahunga mu by'umuryango uri kuganiraho bake bo mu muryango mu gahinda bafite harimo ko kuba umukobwa wabo yaramamaye kuko kwamamara k'umukobwa wabo ntabwo bifashije umuryango at the end ahubwo biwukozeho mu buryo bw'agahinda amarangamutima n'ibindi ikindi buriya mu byaro abantu bajya baba mu bice z'ibyaro murabizi iyo umuntu yapfuye hari kuvugwa amarozi biba biteye ubwoba ko oya ibyo amarozi byo ntawe abihagazeho ko nta autopsi bamukoreye ariko byaravuzwe hano kuri social media autopsi se hari uwayikoze uwo wavuze ngo ni amarozi yakoze autopsi ze yayikoreye he none se ni gute wavuga ngo umuntu ishwe n'amarozi utakoze autopsi araza akavuga ati abantu ni abagome bati kagira inkuru
atabantu nabagome ati runaka yishwe namaroza icyo kintu ngiye nibaza ko umuntu yapfuye bakora autopsy ushaka kumenya cyamwishe niba muganga registre wahamije ko yapfuye ataravuze cyamwishe ubwo ngiye nzaza nsesengure gute ngo umuryango watangaje ko ari uburwayi ari nabyo byatangajwe n'ibitaro bikuru bya Kibuye aho yitabiye imana mu karere ka Karongi kandi nawe yapfuye ivugira ko ari igifu kandi igifu gitera umwambere sikiri yagere n'ikindi kiganiro yigeze gukora kera avuga ko agirira ikibazo cy'igifu kimubabaza umutwe ukamurya cyane ko hari igihe ajya acanganyikirwa kamera nabi kubera uburwayi igifu kirababaza cyane igifu kirababaza cyane igihe rero cyageze akagira aho hava Kigali agasubira iwabo kibogora kwivuza yitwa Helicobacter akagira aho yivuriza ikibogora n'ubushobozi bukagira aho bubura ntabwo ari uko bitari gukunda ntabwo ari uko bitari gushoboka gusa hejuru ya byose ni izina ry'ahantu ribasha kugera ndumirwa kuki zitahageze ari muzima citareka nkubaze nabonye izina rye ukuntu rifite power kuki rigize power yitabye imana twisuzume twisuzume kuki vavajuru eke dorimbogo kuki ijwi rye rigize power ara baba ara abagizi bana bibarimo kumushinyagurira ara bamwifuriza ibyiza kuki tutabonye ubushobozi bw'akiriho twisuzume niko society iteye twisuzume ni society yihise yabantu y'abayutibazi se oya society y'umuntu buryo yapfuye nubwo yabaga nta jambo yagiraga buryo yarabona society ariko yararimo y'abayutibazi niteye gutyo ntaga ni society y'abanyarwanda ariko ntabwo ari bose society y'abanyarwanda iratabara icyo ndi kuvuga oya society nyarwanda iratabara na cita society nyarwanda iratabara kenshi ni kenshi mwatabarije abantu nkabona barabatabaye murabazi namwe singiye kubarondora hano society nyarwanda iratabarana ariko hari abayuti babaje ubu ahubwo aho gutabariza bashaka ko umuntu apfa none se dia reka nkubwire ngo bakoze n'urundi rutonde cyo simpakanye urwego rw'ibitekerezo byawe ngomba kubyubaha nk'umutumirwa ariko none ntabwo nemera kushyira muri en general ibi bintu dukora byo kuri YouTube ya muri bamwe na bamwe vuze bamwe baje eh bamwe abo basese byonyine uhereye no kubamuganirira cyangwa abubatse izina rye haruhari ubwabo bakabaye baragize nakwiriye kubishyuza nge nago ndi muri bya biruvuga ngo runaka ngo Diane yakoze iki ngo ndi yakoze iki ubonye ikibazo cyabaye birahari gira icyo ukora nkawe sibyo gusa iyo bikozwe kuri internet ubukozi biri rusange kuko niba umuntu yapfuye ukajya kumva ugafata selfie imva se abantu bafataho selfie ufata souvenir none saba subscribers bawe bazamenya gute ko wari uhari udafashe selfie bafashe selfie nimva tuzo kunyereka aho hantu bafashe selfie nze kubireba niho nyine ni hariya ndi kukubwira nyine kuyihe ikiganiro birahari urumva dia umuntu wamenye inkuru bwa mbere ya Dorimbogo wayitangaje ariko niwe mvuga yarafite amafiyeri yuko ariwe wazanye breaking news atari gato njye mbona babwiye njye mbafite amakuru sinjye babwiye mbere y'abandi bose ibaze ntabwo nabikurikiranye byose kuko byageze aho birande guta umuntu agize ikibazo nabaye ndigute no sino aho mbonye Dorimbogo simpareba kuko umubyeyi rero uzi ukuntu ubuzima bumeze uzi ukuntu kurera bimera wakiriye gute kuba social medias bamwe na bamwe aho kugira ngo bahe support umuryango batangire gushyira abana ba Dorimbogo kuko mwabana umubyeyi yikubise hasi agapfa gushyira abana ba Dorimbogo mu biganiro abandi bamushinja ngo arabahishe uze ngende uburije kwerekana abana banjye kwa muramba avuga mwari mwaba bona hano kuri social media nushaka kuba ufite abana 10 where is we araho bihuriye n'akazi nyina n'akazi nkora bihuriye hese none se wowe ko ntarabona abawe wabazanya hangaha ngo tubarebe none se kuki ntajya ngendana abana none se abanjye ko muramba abanye se ko muvuga ko ntarabazana yubatse ubuzima bwe sesa hari ibibazo byahahise yesu nkuko natwe nawe Diane hari ibibazo ufite byahahise erega binateye ubwo umubyeyi wundi umubyeyi z'ubwenge aprotege abana be none se niba barimo kumuhara bikagutya bakabonyema abana bavuga gutya n'abana biye abana babazana kiriho uribaza ibikomere bari kumutera ibaze ko bagiye kubashaka ese ubu ni hano na protection d'enfance haba ni gute abanyamakuru bagenda bagafata umukecuru nkuri utarize bakamushuka kazana abana bakabashyira kuri social media niriya histoire ntiyari ngombwa
uburyo condition y'abana abaza kuri social media umva cita nge nahisemo kuza kuvuga ibyanjye abo bana banje bahisemo kuza ko nza kuberekana ntanubwo bafite imyaka y'ubukure ntibemerere kuza kuri social media munsi y'imyaka ibemerera kuba bakuru mu mategeko y'u Rwanda ntanubwo ufite mu 18 ans kandi nge ntago niba Vava yarahisemo kuvuga ko nta bana afite akaba yarahisemo kuvuga ko ari isugi n'uburenganzira bwe na entertainment nk'abandi bose none se yagombaga gushaka entertainment nyine tukamukurikira none se ubudia yaza savuga ko afite abana babiri twaye kuvuga ngo puni igikecuru ahubwo yatwumvisha ngo kunda ari isugi twese tukagira abasi ariko dia ubu none turi kubona abanyamakuru nako ntabwo ngende ubita abanyamakuru kuko uri umuntu ukora icyo kintu nta donc ugaragaje abana b'umuntu none uhugiye muri histoire yuburyo bavutsemo conditions zo kuvuka niki nuburyo ngo wa mbere ngo yamubyaye bamufashe ku ngufu ibyo bintu koko mureke tugane n'ose byo bafite gihamya usibyo gihamya cyabagiharise niba umuntu yapfuye ibitaragenze neza mu buzima bwe birafasha icy'abantu katuvuge ku wenda ariho uriho we niba umuntu afite ibitaragenze neza mu buzima ko muri droit de l'homme habaho na droit de l'enfant uburenganzira bw'umwana ntago bagakwiye kujya protection de l'enfance hano mu Rwanda se nta association ara protège abana n'ese ubuganijura mukecuru yakubwira ko yabifasheho umwanzuro umukecuru urabona yarazi nibyo bamubazagana nimero ntayimenye uriya mukecuru byo nyamwe ati telefone yawe niye ntayazi arayibura ntaga yizi hari musaza wa vava nabyo ntitwakwemeza ko nayo ariyo sibyo gusa twakwemezwa n'iki ko ariyo gusa buriyo bigeze mu bufasha nje ko myumva n'iki nabandi dufite uko tubyumva direct kukeneye ugewe uri amubyeyi w'umubyeyi wawe wewe ushobora kumufasha kubijera afasha management ariko burya niba Diane nshaka kukoherereza igihumbi barumva nta zindi nzira zigikwiriye kunyura nange umuntu wese mfasha ubu ngubu ko yakora experience zabaye nyinshi ndakwihera mu ntoki naho ibyo byabakora amanimero erega nabo bamushinyagura baravuze ngo bakore group ya YouTube usko bavuze ngo bakore ngo group ya WhatsApp prito oya ije wiwi group ya WhatsApp yakoze streaming uriya mutipe sinshaka kumuvuga izina yakoze streaming narayijoro ryose ndi kwa yakoze streaming bya bindi baba ari direct streaming ari niyo direct yego yarayikarindwe avuga ngo nibakore group ya WhatsApp ngo zaje gushingura vafa baramwandikira ngo zibeshyo hagere ariko guharima abinjije baya muhaye cyadiya nabwo twabyitubujije abantu baba bafite agahinda ariko uko umuntu yapfuye buri umuntu utabara uvuze ko umuntu atararwa yirwazaga urongera uravuze ngo dukore WhatsApp ngo tujye kumushyingura ubwo umva nta sono ufite ariko ntekereza yuko hakwiriye guhinduka ibijyanye n'ubwo burenganzira abantu bita ngo bwo gutanga ibitekerezo kiriya ni cyo gitekerezo n'uko ari mu banyamakuru mwagiye mu mayo association yanyu iyo ihagarariye abanyamakuru mukaba reporting nti ko ntari umunyamakuru ntacyo nabikoraho igihari gusa natanga igitekerezo cyanjye ariko nyise umunyamakuru igitekerezo sinzi n'amategeko gusa none kitabangamira ituze rya rubanda yego sibyo ariko niba umuntu ashobora kuza kwicara kuri kamera akavuga ko umuntu wapfuye ari igitambo akanatunga urutoki umuntu mwizina ati runaka ati ibingi burabizi ngwino dusobanure none se ubu ngubu dufite uyu mukobwa yaramaze imyaka ibiri kuri hit avuye iwabo inyamasheke agerageza akazi ko mu rugo ikiganiro wowe twigeze gukorana umbwira uburyo umukunda n'uburyo wakunze umushinga we ukuntu njye bimbabaje nuko nyine nakunze umushinga we akaba yigendeye ntana namufashije kandi njye mfasha abandi batanafite imishinga nicyo kimba nicyo niyo mpamvu yo ndebye ifoto ye ndira cyuko hari akaririmbo k'Imana aririmbye mu minsi ya nyuma yari yejeje sinshinga dikanya ko atagiye mu ijuru ngo ndavuga nkumva abantu bose ari ibiragi nuko nge ntazi kuririmba mu isubiremo kuko yaravuze twese tubibiragi tuba ni mumyi none se nk'umuntu ukoresha umwuga nkoranyambaga buriya benshi batinya izi za YouTube kubera ibintu nka biriya nanjye nashyize mfata isomo ry'uko twitondere aya ma YouTube kikaba ari cyo gisubizo oya reka nkubwire ngiye ku giti cyanjye witondere hitamo umuntu w'ikiganiro hitamo umuntu muri bukorana ikiganiro utari buhindura amagambo yawe hitamo umuntu wizeye
kuko kugenda ngo murasesengura kubiki mushaka kugenda ku mutizeye mwabi bya prodinga mugahindura mu bintu cyose pa hasigaraje nibyo bita intelligence artificielle ishobora kwiganishwa iryange ikavuga ibyo ntavuze ubu nahise ntinya cyane gusa buriya artificial intelligence yo bigeze ku rurimi rw'ikinyarwanda uhita ubona ko bitari byo neza imana ishimwe ariko rero ibindi bihugu buriya ari mu gifaransa yes no mu cyongereza no mu cyongereza ubu abantu benshi batangiye kujya kwishinganiza no gufata amaserance kujya ngo nibamuhimbira ibintu sinzi ukuntu bazakora authenticité yabyo je ne sais pas biragoye ko hagaragaza ikimenyetso ko atari wowe wabivuze ariko iyo wagiye kwishinganiza nk'aba ngo baba nyine babacuranzi bakomeye ba Beyonce ubu baba bafite ukuntu nyine ubu nabo batangiye gufata ingamba icyemezo ni uguhunga social media ni ukumenya uburyo uyikoresha abantu bose ni abantu tubana nabo ni ukumenya uburyo ukoresha kenshi unasanga uyu muntu uri kuvuga ibi ariko umuntu wagiriye neza justement cyari nk'umuntu mwigeze gusanga vava nta muntu yagiriraga nabi vrama yivugiraga yari umukobwa uyivugira uko abitekereza ako sintekeka komesha ntari kuvuka ubitekereza ikibaho ngo niwa wundi utavuka uko abitekereza fava yivugira uko abitekereza yarangiza gaseka kanavumugana akaba yakubwira bya bintu byo yivugiraga yarangiza gakubita umuntu kimukaba inshuti bashaka ibyo bagiye kumuvugisha babwira ati oya ibyo nge ntabwo mbivuga ibyo ngibyo biravuga uyu cyangwa ngewe mumbwira ibyanjye nitahire cyangwa bigire gute ugasanga ari umuntu ufite intego ariko upfuye utayigezeho yari afite inzozi vraiment kandi iyo tumuva hafi akiri muzima se bigiye kuba wa mugani mpamo ngo kuko dukunda bapfuye none se bitari ibyo dia umuntu ari ku isi ntiyabonye supporting n'indirimbo ze ziryohe hari n'igihe yashyizeho indirimbo ngo cano barayiba bamwambura cano yose sinzi indirimbo ari yasohoye akagira ubwoba akabati abati ibintu kuko nibyo bigezweho cyane cyane nura nk'abantu bagiye baca mu mateka akomeye arimo na yaranze igihugu cyacu aya mateka arakomeye cyane yabaye kuri Ndori Mbogo aya mateka yanyubukije cyane cyane aya mateka yabaye kuri Ndori Mbogo yanyubukije muri 94 bimwe mu bintu mbona bidakwiriye ni ukubona umuntu yapfuye babandi bakorera hanze y'u Rwanda utamenya ngo bari hehe cyangwa bagize gute bakazanamo question y'ibintu bya moko nabyo byajemo se kuri za X biriho benshi bavuga abatuyu apfuye kubera ibi nibi X impamvu ntakireba nta kintu kizima kuri YouTube ugasanga umuntu yiri kodinze video umuntu wize umuntu biburayi cyangwa uba muri Amerika donc bino bihugu twita ko byateye imbere ariho atuye umuntu uba muri Scandinavia countries akicara ku kiganira akavuga uburyo umuntu apfuye kubera ubwoko bwe ahubwo se hateze indege akaza agafasha uriya mukecuru aho kuvuga abantu muri mu kwisi u Rwanda binyuze muri minu ubumwe turimakaza ubumwe bw'abanyarwanda nta bwoko ngo uriya n'ubwoko uyu n'uyu ngo uriya ngo n'ubwoko uyu n'uyu ubundi si ubwoko bwabuze ko batabumubajije ngo kubera yuko ngo atageze ngo kuri ibi n'ibi ngo buriya ngo n'uyu oya hano mu Rwanda ntawe babaza ubwoko indangamuntu zacu zanditseho ngo Rwanda umunyarwanda cita nakubwiye kuva kera ko nakunze impano ze malheureusement agiye ntamufashije ariko umubyeyi we yasigaye kandi njyewe icyo mpamya umubyeyi afite ubukene bukabije umuntu uri hano nyumva ufite impuhwe uwagira icyo afasha uriya mubyeyi inyamashake sikure muze dukore fundraising tugende ariko apana bimwe byo kuvuga tugende twahisemo umuntu ngo wakire amafaranga uweze nyine twirinde ibyo kwakira amafaranga nta muntu wakira amafaranga ibyo bizamo ibibazo uzagira impuhwe biri mu bintu nzi neza ko udashobora kwemera uzagira impuhwe azagenda ajya inyamasheke uri hano mu Rwanda azajya inyamasheke agenda asurura numva afite uwo mutima afite gahunda agende uriya mukecuru uyu munsi mu byo akeneye harimo ibiribwa imyambaro aho kurara
Minerva yabari yabana. Minerva yabari yabana niba bigaga simbizi amakaye nabo bambaye ubusa narabibonye nta myenda bafite. Voilà. Icyo twafasha. Ari ibintu byibanze bikenewe. Yagiye kugumya tunavuga. Ntacyo bimaze. Reka dukore ibikorwa. Amagambo tuyareke. Ntari busome comment. Wavuga neza. Wavuga iki comment ntari buyibone. Ariko byaje nakose niba ari umuntu wagiriye mu mara societe. Vraiment. Ese twemere birangire gutyo? Oya. Ese koko dusesengura uburyo yabyaye n'uburyo yabeshya abantu? Ese duse ibyo ntabwo ari byo bikenewe. Ubishoboye ngiye cyo nisabira abanyarwanda ubishoboye. Aze tujye gufashura mukecuru cyangwa azijyane nanyu nzijyana mfite abo tuzajyana ikiye nikigira muzabibona ariko muze dufashura mukecuru aho kugumya kumusonga tuvuga ngo umwana w'ibi nibi nibi muze dufashura mubyeyi yaba mama wawe yaba nge yaba mama wanje nange ndu mama byaba ku mwana wanje kuba umwana we ari we wari umutunze ari we wamuguriraga isukari ari we wamuguriraga umunyu akaba wamuguriraga gatenge akaba yitabye imana inzozi zatazigezeho ufite umuti banareke kumva ibigambo byo kuri YouTube hirya no hino agira icyo akorera mu byeyi ngiye nicyo ndasaba ufite umutima naho badafite umuti babo n'ubundi ntitwabobateramo icyo navuga cyo igikorwa iyo kitari kinini kirakorwa ariko abajya muri byabi nibyo kuvanga bagiye kuvugurura inzu izo mvugo zo tuzitondere hari uvuga ibintu bikomeye bikakunanira one example ntanze ku gitekerezo cyawe niba wumva avuga uterekanya nibiro bibiri by'isukari cyangwa bitanu uwo muntu byonyine no kubona ko hari abantu bafite umutima bari hafi ye bari kumubwira bati komera ihangane komeza ubeho yego burya ni nabyo bituma umuntu wapfushije uwe atabona umwanya ariko niyo nzu hari wabivuga akayivugurura da ntitukaje dupinga umuntu cyo yavuze nabyo birashoboka icyo navuze hari igihe tubiterwa n'amaranga mutima yo k'umuntu yapfuye tukemera kuvugurura amazu n'ibiki byose bitazashoboka ariko gusa icyo nzi neza mpagararaho ubushobozi bwo gukora ibyo bintu burahari sini nzu gusa n'ibindi birenze ibyo birashoboka ariko muri iki gihe ugiye mitiwera afite uriya mukecuru buri hari ibintu biri basics wenda nta mitiwera afite njye navuze wenda ibiri basics n'ubundi wenda n'abana basize hari mitiwere do sante hari minervar y'abana cyane gukora mu cyaro bari ntoya cyane hari uniforme nabonye badafite n'imyambaro isanzwe yo kwambara n'utwenda nubwo wowe wavuga uti ndishyura minervare y'umwaka umwe yes ibyo ari byo byose umuryango urawufashije nabonye mama umukecuru avuga ngo makaye niyo yajya muri rahura tukabashyira makaye uko byagenda kose ugira icyo akora arabatabaye umuryango w'umutima we icyo kurusha gusesengura ibibi n'ibintu biteye ubwoba tutamenye ibyo dukwiriye kwitondera ibyagukura umutima byabaye narimo kureba nahise mvaho Harabantu bagiye badafite umutima. Nese nkora iniforo n'undi ntabyo na followingaga. Eh. Ko nabonye se ntuze post cyashye vuga ko ari abandi bantu bagiye gupfa. Ba? Bagiye gupfa. Kandi ubivuga rwose ukabona ari inkuru. Avuga rwose yumva ari inkuru. None se ni Imana. Ubwo se apfuye imbere yabo yabigira ate? Eh. None se nagabonye umuhanuzi uri kwishimira ko yari yarabivuze. Ngo nta muhanuzi umurimo. Ni wishimira urupfu rwa mugenzi wawe uri injiji urutwa n'impumyi urutwa n'utariho kwishimira urupfu rwa mugenzi wawe utazi kuri buramuke hari umuntu n'ubu uzi ko ari buramuke ubu nakwishimira ngo kanaka yapfuye nange ubwanye ntazi ko kandi nyine ubuhanuzi ntazi ko ndi buramuke kandi ubuhanuzi se buvuze iki kandi ubuhanuzi uba busohotse busohotse ya none zapfa yari kubabihanuriye yubone ko ari byo bimaze ariko batanze ikimenyetso ngo mubone yuko yari yarabivuze iki kimenyetso se ubu yaraje ry'abantu amafaranga ngo arahanura reka mbabwire uri wahanuye ko azapfa nawe azapfa ari wavuze ngo yarirwaje nawe azapfa twirinde kwanduza ururimi rwacu uwigendeye yigendeye twirinde kwanduza ururimi rwacu ariko diya ugibuka ko abahanuzi ari abahanuzi b'imana cita ntabwo nemera imana se kuki ibahanura ngo njye kukitamanurira ariko baba barasizwe amavuta nandise aba bumva ijwi ry'Imana baganira naryo mu butayu tutambabare utantera gahinda koko gira ibyo numva bavuga bumva Imana ryo mu butayu umuntu uje kuvuga ibyo bintu kugira ngo ndi ngo wafire mu butayu ngo arimo gusenga mu butayu karinda fara kanogoka si ubwo mwaretse ubujije muri ahantu uramuhanuye niba ushaka gusenga fukama imbere y'igitanda cyawe mu nzu yawe ubaze usenge Imana yawe uyisengere nawe guhanurire nawe yakubwira ibyo baza bababeshya ngo babahanuriye ngo bavuze mu ndimi Yesu w'i Nazareti reka mbabwire rero mwa bantu ubujiji burabarangije iyo bimeze gutyo rero
tuba tugomba kubyihangana ngiyeho n'Imana ngiye turavugana nta muntu nza ntabwo nta mu pasteur nshaho nta mu apostle nshaho ndayisenga kanyumva niba Imana yumva pasteur runaka nangira anyumva ariko ngo baba barasizwe amavuta ariko amavuta yaye suwire dorive bagera bagasenga bakagura hariya ngo namavuta ya royone niba rera yo ari uwire dorive nibaze bafata amavuta muri age fighting beauty baze mbasiga baze mbasiga amavuta babibyuki bareke kubareke kubesha bariho ngo amavuta ngo amavuta avuye heko akucita nawe ushaka kumba baze ariko barabivuga nje nyabibona kandi urumva umuntu ari prophète wo kuri social media ariko kuri YouTube Bishop gafaranga ndakwemera mwemerera iki bishop gafaranga avuga ibintu biri reality ntagaza kubesha besha iyo yakenyera bitubwira ati ngiye nakenye nago ndi maji iyo yagurishije inzu ye tukabimenya nuko nyabuze ngo nje kuyigura yaba yagurishije ni costume tukabimenya ko abantu bahita bamuseka ntagaza kuvuga ngo ndajya gusenga Imana ngo Imana imanura amafaranga mu ijuru ibibazo byanjye birangire haraza akavuga ati niba hari umuntu dore umushinga narawukoze urananiye nkuko nanye nakora umushinga ukananira muze mumfashe mugurire inzu ariko ne kwicwa n'inzara ibyo nibyo bintu biri reality tujye twemera reality ko rabamunenze ko yabaze nabi ubwo ngubwo uzi inshuro business yange yaferinze yahombye uzi inshuro uzi kuba icyo bita umuntu ukora business ndangote ntago wabonye ko yakoze raffinerie ya miliyoni 20 ntago wabonye ko yagizemo ibibazo ari ndangote ariko ndangote nankanswe gafaranga ngo yabaze nabi ariko ndangote arangije raffinerie ya 20 milliards de dollars yo gutunganya petrole yagize ibibazo murebe ku binyamakuru yose niba muzi gusobano no kureba ari dangote nankanswe na Bill Gates abafite ibibazo ubwo se gafaranga kuba yagurisha inzu ye ni igitangaza kuba yaje fighting yahomba ni igitangaza ahubwo iyo wahombye ubyitwara mute ahubwo iyo waguye ubyuka gute gira ngo twebwe hano iwacu n'icyo ukora kugira ngo ubyuke umuntu abagomba kwihagarara hagashinyereza ubeje mu gitondo ngiye mu gihe uri mu kibazo kugira ngo abantu batagusuzugura nose niba ukorera ku bantu rero hama hamwe ntugire icyo ugeraho murumva abantu batagusuzugura bitanagaragara nabi gute se hari gihe ngo bigaragara nabi nose waburaye abo bantu barakugaburira iyo waburaye ntibugaragara nabi kuko ni wenyine wabirebaga ariko iyo usohotse mu rugo utambaye neza ngo abantu babibona nabi cita ngiyewe ni nkena nzabibabwira ninjya kuburana nzaza kuri social media nkuko basaba ibiryo nuko mutazabimara icyo kibazo muzanira abantu bazaguseka iyo banse muzanseke mu micyo kujya muri museke ikibi nuko muzaseka rimwe nabimwe kitanye najya kwicwa n'inzara nose yakoze umushinga ageze hagati biranze twese bitubaho aho kugira ngo agumye aspending amafaranga niba banki loan yasabye itararangije iriya nzu kandi banki ikaba imubwira ko nta yindi loan yamuha kuko atakutabaza umuntu wenda ubona iranza akaba yayikunda akaba yayigura akishyura umwenda wa banki agakomeza n'ubuzima aho kugira ngo agumye yihambire ku kintu adashoboye azaturike imitsi yo mu mutwe nk'uko yabivuze ahubwo niba hari umuprofeti uzi ubwenge niba ari bishop ni gafaranga njye nuko ntayo mfite nari kuzayigura rwose nanjye ibitekerezo byo ndabikunda burya ku buzima kwirarira se ngo uhariye ngo umusore utirarire ntarongore inkumi wamara kuyirongora kwirarira ukarongora inkumi ukabura icyo uyigaburira nibyo biteye agahinda twijye kubaho ubuzima ariko nyabuzima butari fake life twijye kubaho ubuzima buri reyeri bw'ukuri apana ubuzima twihimbiye twijye ko uyu munsi ushobora kugera mu modoka ejo nkagenda kuri moto nkagenda no kwiga nkagenda n'amaguru twige ko n'izi sandali nambaye ejo mu gitondo ushobora kuzigura kubura yo kuzigura nkatabwo washatse cita mbabarungu rudukama mbiri hariya muri shiki twa twige ko ushobora kuba ufite etaje twicayeho ejo ukaba ntayo ufite niba ariko ndangote ufite amamiliyari n'amamiliyari yazanye imvi kubera raffinerie yujuje ifite akamaro afurika yose akaba yagize abamutera amacumu twige ko ibintu byose bishoboka waba ufite miliyari waba ufite biliyoni hari igihe wahanuka no hasi ngo ba
ariko sahubwo niki wakora ngo ibyo bintu bikubayeho ntuhasigagatwe ni gute wabyivanamo mbere yuko bikubaho niba ubona business itagenda yireka hakiri kare hari yari ku muntu ihagararaho ngo igihe cyo kitaragera abizera bavuga ko hari igihe cyo kitaragera business itagenda ukagumyishyiramo amafaranga wishyiramo amafaranga urangiza n'utwaro ufite dushize na energy yihagarika hakiri kare energy itarashira ufate pause yitwa Diane Niyigena promotion y'ukwezi kwa munani mu mpeshyi iteye gute iratangira tariki zingahera gera ryari produit nizihe promotion ni produits zose zirimo rich fighting beauty ni 20% ukwezi kose kwa munani kuko mu mazi minsi mu mbona ariko narengihuze hari turimo narengihuye abanyarwanda turabona ngo hari turimo narengihugiye turimo narengihugiyemo turasa n'uturangiye mutwa maboko yego ugo guherejo ni 20% kuri produits zose zo muri fighting ntimucikwe rero mwaduhamagara kuri 7-8-16-19-5-6-1 dukora muri chic muri etage ya mbere murahazi mwese nimutahazi muzatuhamagara numero muzi ko tubaha amavuta meza originali muzi ko tubagira inama dufasha uruhu rwanyu duhera ku myaka y'umuntu twize ibijyanye n'amavuta twize ibijyanye no kugira inama twize ibijyanye n'ubwiza urumva ko rero mba nabatetesheje ikindi cy'akarusho dufite carte de fidélité ni carte y'umukiriya duha umukiriya ku nshuro ya gatandatu ukabona 50%. Niba ruje kugura amavuta agura 40,000 cyangwa 20,000 ubwo wishyura 10 ya iyo ugize 5%-6%. Hoya ku nshuro ya gatandatu? Yego ku nshuro ya gatandatu. Ibyo ngibyo mubitega amatwi iyo carte umuziyandikishaho mwese yuje kugura. Uyu mukiriya wese uje kugura turayimuha. Muravivura byagera kuri turavivura nayumvishe strategy rero ahubwo niba madamu watayikuzukagura ni akazi ke nukuzukagura amavuta ejo mu gitondo ukazukagura ndi cyazo kagera muri shike muri parking ngo tugaruka kagera oya niba wagaruka buri kwezi ibigutegereje wo ku nshuro ya gatandatu ubona 50%. Yego ndumva ari ibyo ngibyo reka dushimire abantu twari kumwe mwari by'iki kiganiro dushimire na Diane yarakoze kuba hari watubwire kuri promotion ihari ndetse tuganire gatoya uwo mugambi ufite sinzi igihe uzawukorera kandi uzamperekeza mbo abantu bagomba kuzabibona kwanza byabaye abantu bagomba kubona igikorwa gusa ikintu mbasabye reka nongere ikintu kimwe cy'itatu twese muri iyi si dufite turi abagenzi waba ufite miliyari waba ufite miliyoni do ya hahandi bajyanye viva muri santimetero wenda icyo uzamurusha n'imodoka nyinshi zizaguherekeza ariko bazagutayo bagende kandi abenshi muri bo waba waherekejwe n'abantu 100-500 nibura icya kabiri bazahita bakwibagirwa bakiva irusororo bahita bakwibagirwa rero twijye kwicisha bugufi umuntu arapfa waramubyaye ukamwibagirwa na nkaswe inshuti niba hashingwe n'abantu 150% mukiva irusororo bakwibagirwa uwo munsi navava impamvu tukimuvuga nuko yari umusitari mu kimwandika ubu ngubu ukuntu ari umukene iyo aba atari umusitari nta muntu n'umwe kuba kimwibuka rero twijye kwicisha bugufi nicyo kintu cyonyine gituma umuntu aramba kuri iyi si nibura wazanigendera bagasigara bavuga ibyiza wakoze mwakoze mwese mwari mu kiganiro yongeyeho gukundana nabyo biragendana Diane wakoze cyane ukomeze ugirirwe neza n'abaclient bakomeze baze muri Edge Fighting Beauty. Thank you so much. Nakongereza sikaye nkaza. Niko bimeze. Mwakoze cyane abarebye ikiganiro, mukomeze murebe Cheetah Magic. Cheetah Magic.